Shobora no gufata ikara ryiza ukajya urekenya igihe urembye. Shobora kandi gufata ifu y'amakara ukavanga n'amavuta ya erayo ugasa n'ukoze agatsima kifu y'amakara ndetse n'amavuta ya erayo bigakora agatsima ukakarya. Ako gashobora kuvura indwara nyinshi harimo izi zikurikira: kuziba kwamara. Nibyo tugiye kuganiraho. Turasoma igitabo cyitwa Tumenye kwivura volume ya gatatu, page ya 33 ndetse na 31. Ibyitwa fermentation intestinale, ubundi mu bisanzwe iyo turiye ibyo kurya bibanza mu kanwa bikamanuka mu gifu noneho bikajya mu mara matoshye. Aho ngaho haba hagomba kubonekamo imisemburo mvuzo, hagomba kubonekamo indurwe kugira ngo ibyo byo kurya biri kugogorerwa mu mara matoya bikamurwemo ibikenewe hanyuma bijye mu maraso, ibidakenewe rero bikomeze mu mara manini. Tujya duhura n'ikibazo rero by'ibiryo byari ariko bidafite imisemburo ihagije n'indurwe, noneho byagera mu mara matoya ntibigogorwe mu buryo bwisanzuye kandi buhagije, bigakomereza mu mara manini ariko bitagogowe neza. Aho haba hari ikibazo kuko mu mara manini ubundi habikwamo imyanda yenda gusohoka mu buryo bwo kwituma. Rero iyo myanda isanzwe mu mara manini ihita ihura n'ibyo kurya byaje bitagogorewe mu mara matoya bitewe n'impamvu tuvuze, noneho bikahinduka ibintu bimeze nk'ikivuge bikavura fermentation, bikagaga, bikabyara impumuro mbi, maze imivurungano no kuribwa mu mara bikaza gukurikiraho. Bitewe n'uko igogora ryanze, ntabwo amara matoya agifite imbaraga mu by'ukuri yo kuba ari gufasha mu buryo bwitwa igogora. Aha rero ibyo kurya biba bikenewe ni ibizibura amara kugira ngo iyo myanda yaboreyemo isoke bwangu bwangu. Icya kabiri ni ibyongera indurwe ndetse n'imisemburo ihagije kugira ngo noneho amara abashe gukora igogora ryayo neza. Ibimenyetso biranga ko amara ashobora kuba yazibye ni ibi bikurikira: ni ukwituma kenshi kandi cyane, umuntu akaba yahitwa umwanda ariko unuka cyane, amakara y'inturusu iki gihe ashobora kwifashishwa kuko aya makara y'inturusu umurimo wayo ni ukunyunyuza imyanda iri mu mara. Ibyo byitwa imyanda byitekeye mu mara, amakara yagezemo ahagirira umumaro ukomeye cyane. Amakara y'ibiti afite umumaro mwinshi mu murimo wo kuvura, noneho rero byanyuze mu kuyanywa cyangwa se mu kurambika umubumbe wayo aharwaye inyuma ku ruhu, ahari kubabaza, ahari ibisebe binyenya ndetse n'ubundi bwoko bw'indwara, amakara afite umumaro cyane. Amakara afite ubushobozi bwo gutangira uburozi ndetse n'imbuto z'indwara ntizikwirakwire mu mubiri wose, mbese nk'umuntu umaze kunywa ibyica n'ibyangiza hanyuma akabimenya uwo mwanya iyo ahise akoresha amakara kenshi gashoboka, abafite amahirwe cyane kuko amakara anyunyuza uburozi. Ndetse n'amazi mabi aboneka mu ngingo zirwaye, amakara agira uruhare mu kuyanyunyuza. Amakara y'inturusu agomba kunogerezwa neza akaba agafu keza kanoze katarimo ibiti, icyo gihe niho ab'ingirakamaro. Mu kuyakoresha ushobora gufata igice cy'ikiyiko ukavanga mu kirahure cy'amazi ukanywaho kane ku munsi, icyo gihe waba ubonye umuti mwiza ukirirwa uzenguruka mu mubiri inshuro enye ku munsi. Ushobora no gufata ikara ryiza ukajya urekenya igihe urembye. Ushobora kandi gufata ifu y'amakara ukavanga n'amavuta ya erayo ugasa n'ukoze agatsima kifu y'amakara ndetse n'amavuta ya erayo bigakora agatsima ukakarya. Ako gashobora kuvura indwara nyinshi harimo izi zikurikira: gutinda mu nda kw'ibyo kurya byakurwaho n'ako gatsima k'amakara kavanze na erayo, imiswi ndetse no kuziba mu mara, gucikagurika kw'amara no gutonekara, ibyo byose bishobora kuvanwaho no gukoresha ako gatsima. Amakara kandi ashobora no kuvura izindi ndwara zikurikira kuko ashobora kugombora, ni igihe ari utunyamaswa dufite ubumara twariye umuntu icyo gihe arayanywa kenshi ku munsi noneho akanihoma umubumbe wayo utobeshejwe amazi aho ako gasimba kariye. Ashobora gukiza umuntu wanyoye imiti yica, avura ikirungurira, avura indwara z'amaso, avura umutwe, avura ibisebe byo mu nda, avura ubushye, indwara yo kubyimbagirana, indwara yo kuruka, indwara yo guhitwa amaraso, aho ushobora kwifashisha amakara. Azibura amara rero niyo mpamvu ari bwifashishwe mu byo bita kuziba kw'amara. Mu gihe umuntu ari kuruka ashobora gukoresha amakara mu kuyanywa ariko umubumbe wayo
akawuhambira ku gifu cyo gihe abageze neza none igihe umuntu ari guhitwa noneho bwo yayakoresha umubumbe wayo awuhambira ku mukondo hejuru no hasi gatoya aharamara muri makeya ariko akanakoresha uburyo bwo kuyanywa kenshi yamugirira umumaro. Amakara kandi ashobora gufasha kuri gaze intestino. Irango no kugira umwuka mwinshi wo mumara bifite ibimenyetso bikurikira. Nabyo harimo gusura kenshi, ibintu byigorora mu nda, kujorora mu nda ndetse no mu mugongo. Iyi ndwara kandi ifite impamvu zishobora kuyitera zinyuranye. Harimo iya mbere ni ukurya ibyo kurya bifite inyubaka mubiri zinyuranye ukabihuriza mu nda imwe ari byinshi kandi icyarimwe. Urugero ni nko gufata soya nyinshi uri kuzirya kaba wazihuje n'ibishyimbo nabyo byinshi, ubwo byatetswe mu buryo bw'ibishyimbo ukabirya ari byinshi, ibyo si byiza. Amaherezo rero byo bishobora gutera amara kuziba ndetse no kubora, ibirimo bikahaborera bitewe na proteine nyinshi zahuriyemo. Amara rero yazibye cyangwa akarwara udusebe twinshi, umuntu ashobora gusura umusuzi mubi, gutura amangati, gusora amazi menshi ku mugore utwite, kwituma umwanda ufite ibara ryijimye cyangwa se ufite urubobi ururenda. Icyo ni igihe amara yazibye. Ikindi gishobora gutera rero imyuka myinshi mu mara ni igihe ibiryo biri kuribwa ariko bifite ubukonje bwinshi bidatekeweho. Hari n'ibinyobwa bishobora kunyobwa ariko bifite ubukonje bwinshi. Hari nanone n'igihe ibiryo bishobora kuba bishyushye cyane noneho bikanyura mu kanwa biri kuhotsa, mu gifu biri kuhotsa, mu mara biri kuhotsa. Ibyo nabyo bishobora gutera gaze nyinshi mu mara. Kandi ibi byose bishobora gufashwa n'amakara nk'uko twayabonye. Cyakoze imyuka myinshi mu mara ishobora kongera igaterwa n'uko inzoka zabaye nyinshi cyane. Icyo gihe rero ukoresha uburyo bwo kuvura inzoka noneho amara akaba arakize. Wasoma kuri page ya 25 ndetse na 24. Amakara rero ni ingenzi mu buryo bwose bwo kurwara kw'amara, yaba imyuka myinshi yatewe n'imirire se, yaba amara yazibye se, yaba inzoka zimwe na zimwe zishobora kwirukanwa n'amakara igihe umuntu yanyoye mu buryo bwiza. Imana ibarinde rero, mugire ubuzima.